ibyo natekereje yego kubera urukundo nkunda chairman wa FPR inkotanyi Paul Kagame kuko Kagame ubundi si Rwanda yego ni Kagame Rwanda Kagame Rwanda ntabwo ari Rwanda Kagame ni Kagame Rwanda niwe waje gucungura Rwanda yee Kagame niwe wacu kandi Kagame burya ninge nawe ni twese ni urwanda urugero ntinge nawe ni urwanda kandi urwanda Kagame ni twese kuko nawe mbese ibintu adukorera tugomba kubisigasira kuko ni byacu byarashoboka cyane ko wagarura ya myambaro y'agatimba n'ikanzu y'abagenda kuko tutari wagaruye ku mfuka umva nawe nyine none wari umunsi nyirizina wari umunsi nyirizina ukwe bwo gutaha dore rero none nambaye drapeau national imune national son de la republique saka yawe ni drapeau ry'igihugu hari foto ya Kagame aka ni Rwanda no mu mutwe urabibona byaje gutaho bitwoje gutaho ni saha ni FPR kuko ni meta bijya kumera nawe tugende ku myambaro byagenze gute imyanda bakoresha gute akangaka gasobanura ikikorwa ngiyemo uru ni nkuru rabyo uru ni ururabyo ni ururabyo nuko umwanya wawe muto nari kukamuha ariko nta kibazo kuri anniversaire nzakamushira mu kwa cumi arayifite kwa cumi Hey, you already know my people, it's your bad boy, Mr. Love Him Sweet, tumukunde w'abanyarwanda. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, tugushimira wowe ukoze subscribe aho uri hose, ndavuga iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru tutibagiwe na diaspora. Guess what, I am back, murabizi mwese, turi mu iserebura ry'irahira ry'umusaza. Guys, guess what? Uyu munsi rero nkuko muyimenyere kuri Sana TV show tubazanira udushya tubazanira breaking news tubazanira ibintu bigiye bitandukanye so murabizi ngira ngo abitabirira irahira ry'umusaza hari umumama kabisa wabaye umumama w'umunsi umumama wari wambaye imyenda y'idarapo ry'igihugu afite igipirizo kirekire cyane kiriho ifoto y'umusaza ndetse kiriho n'utundi tuntu twinshi tugiye tumeze nk'udukoryo kabisa Sana TV show rero nk'inshingano zacu twamwegereye twifashishije umunyamakuru wacu bita Pundit 250 cyangwa se Peacemaker yatugereyeyo kabisa aturebera ukuntu ibintu bimeze aramuganiriza mubaza byinshi biteye amatsiko kabisa twagiranye exclusive nziza cyane kabisa nkwifurije kureba wewe wakoze subscribe kuri Sana TV show kora like share and comment dukomeze kubana reka twerekeze kwa Mr. Pundit right now Umunyarwanda kazi ni mama w'abana banje. Yes, let's go. Umunyarwanda kazi ni mama w'abana banje. Naramukunze kuko azi ibanga ryanje. Ndi kumwe na Rosette n'umukandida wa FPR n'umugeni. Yego n'umugeni. Ntabwo uri umukandida n'umugeni. N'umugeni. Yego. N'umugeni wa FPR inkotanyi. Ese ubukwe tuzabutarya cyangwa bwararangiye? Ubukwe bwararangiye. Ubibwira abantu gute rero? Okay, amazina yanjye ni Kimero Rosette nk'ibisanzwe. Ni wa mugeni wa FPR wari wambaye ikanzu Kicukiro. Yego. Ubwo ejo nabwo papa yararahiye papa Rwanda FPR. Papa mukuru wa FPR. Witangiye igihugu ejo nambaye drapeau ry'u Rwanda murabibona. Ni drapeau national, imune national, son de la republique. Murabibona namwe. Okay. Okay, twatangiye ntari bi. Rosette. Karame. Ya nundi ni muri show busy waragaragaye wambaye imyambaro idasanzwe igitekerezo cyavuye he igitekerezo cyavuye mu gukunda Kagame Paul niho byatangiriye kuko Kagame Paul ni wagize Rwanda nziza na wundi tubikesha aho byatangiriye njyewe genocide yabaye ndi umwana muto ndi uruhinja ariko narakuze ngo nawungana n'u Rwanda rwongeye kuba imyaka 30 ndo ndurusha imyaka 3 ubwo ariko mva ni hafa aho ngaho ubwo nyine bakajya bambwira amateka bamaze kumbwira amateka nyine nanjye nkajya nsoma uko ngenda nkura nkajya ngenda nkurikirana amateka ya Perezida Kagame iyi genocide yarayihagaritse okay numva ko Kagame Paul bakambwira ati nuhagaritse genocide yakorewe abatutsi 94 biheraho ngaho nkunda Kagame Paul ndazamuka kuko Kagame Paul ubundi yaje acungura abanyarwanda yaraje acungura abanyarwanda rwose mbese ndabibona nkajya mpanga kugira ikintu nakora kugira ngo Kagame Paul mbese abone ko nanjye ndi mu bantu mbese bashyigikira ibyo yatugejejeho rimwe bikanga ariko ubu ngubu byagezeho biremera ubushobozi buraboneka ubwo nyine nshyigikira ibyagezweho
bigaragariza isi yose bigaragariza isi yose uhereye ku myambaro wambaye agatimba kicukiro ni umukuru w'amaza umukandida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame kicukiro karagatimba wabitekereje gute guhuza kwamaza na gatimba ira myambaro twa twinjiramo bakubwe nande agatimba yawe urakoze cyane agatimba nakambariye chairman wa FPR ariwe perezida w'u Rwanda warayurahiye Paul Kagame Paul Kagame agatimba rero ahantu nagakuye yego agatimba kavuye kure cyane kaje mu ndege gute hehe harundi mu mama nawe witwa mama fashion blessing kwerera rubavu abirubavu eh niwe wakanuye muri blessing muri fashion blessing arimo areba pundi tvisho reka tumusoze yego kavuye muri Turukiya e muri Turukiya iriya kanzu wambaye yagatimba abanyarwanda bose ubwo bamenye ko yavuye muri Turukiya yavuye muri Turukiya ariko iturutse mu maboko y'umunyarwanda kazi witwa mama blessing ukora ku mushigiti yego kuri shop handitseho ngo fashion blessing fashion blessing amafaranga yarambiye ngo nta mafaranga nkwatse kuko nanjye nkunda chairman wa FPR nta n'igiceri cyatanu yakubwiye kubundi guza ngahe buriya yatanze ntabwo yigeze abimbwira yego yarayiguhaye cyangwa kwa rugukodesha ntabwo yankodesheje yarampaye igenda wambare wambarire F mu chairman wa FPR yego yarabize igitekerezo wari wakimyije narakimubwiye namubwiye ati si kanzu nangahe arambiye amafaranga naye ni wareka se kwari kanzu ugiye kuzatuma muri Turukiya nkagira ute ayiguha nuko ninjye wayitashye yarazi kuzayambara ugiye kwamamaza nico nari nabimubwire kuko nubundi nkiri umugeni nyishaka nkora ubukwe yego niwe wakwanze niwe wankodesheje yego ntago yibaje kujye kwambara ikanzu kandi yambarwa n'abageni wende ugiye gukora amakosa umugeni urenze cyamani ninde umugeni umurenze ninde ariko byo nibiki amakosa avuye heze yego ikanzu wavuye bavuye yambaye cyangwa yarize nyambara ikigali naye yambara ikigali kubera naraye ikigali naraye inahangaha kugira ngo mu gitondo bukengenda naraye ikigali yego atugaruke ku ikanzu akubwiye ko yayitumije byatwegeye kinara yite hari ryari wari mubwiye ryari nago bimaze igiye Kagame Paul atangira nyine bayitangaza bakandida nibwo namwegere ndabimubwira yego ye arayituma nyine haciyemo nk'ukwezi n'igice kugira ngo izigere hano kugira ngo igere mu Rwanda nuko se mu Rwanda ntazari kuboneka no agaciro mwahaye igikorwa impamvu ne ye urumva nge yampitishijemo anyereka makanza afite yego ndavuga aho yareka nzambare kwizo cyashya cyashya itarambarwa nuko byagenze ikanzu yigize ikigarure yambara wayamuze kuri site cyangwa yambaye uvuye na yambaye mvuye mu rugo ntega moto yego motari ubundi kugeraho ni bibiri muci arambwira ati bitewe n'ukuntu yambaye urama bitatu ndavuga nta kibazo rwose tugende uva aho uje he ngenda navuye nategeye kimisagara ngenda muri Kicukiro ugiye Kicukiro hari ahabereye kuyamaza bwa nyuma 13 bitatu kandi byari bibiri ariko guca yarambwira ati kwereka nzu wambaye ndagusha bitatu ni nta kibazo tugende ugeze kuri site tubwire byakiriwe gute eh be byakiriwe neza mbona ba fiedoneri mana we ngo byakiriwe neza ndundu aba fiedoneri baraje bafata amakanzu yewe we byakiriwe neza byakiriwe neza impundu nyinshi televiziyo zose nigeze hareba niwe zareba ama mikoro nk'15 bwari ubwa mbere wisanze itangaza nkuru ryose ari gutunze mikoro cyawe bwari ubwa mbere mvuganye naryo ntose nge nari mbizi warabibashije ntabwo narabugize barambwiye ahubwo ngo navuze cyane noneho kubera iyo wishimye hari ukuntu nyine uzamura ijwi noneho na bya byuma babivuga ako hari n'amafoto bagiye bamfotora ubu bagiye oya narayabonye ariko bagiye bamfotora bakangira igikara noneho ko ninzobe ndinatire nunoro bangize igikarara abantu bajye batera komanteri bakavuga ngo ariko uko cyagiye ari umukecuru ngo akaba ari mwiza oya bagufotoye nabi nukubera bamfotoye ari kuzuba kandi na stress ubundi urakeye uri mwiza abantu se nabibona le nouveau akuzuminge barebe inzobe yawe oya iri na kirere kabisa njye ubundi nitwa usa na sagasaka nyine usa na sagasaka nyine ni cyawe usa na sagasaka nyine nguko mbishuze ndirimo za King James cyane ndirimo King James kundane ye King James yewe we ntabwo nkumbuye ndagutegereje cyane Kagame sinyuri buro turahiye yararahiye rero ye King James yararirimye nanjye ndajugumira Tom Cruise nayo ndayikunda umunyarwanda kazi ni mama w'abana banje baby Tom Cruise ni umushuti wanjye kuri Facebook tujye tuganira nawe ndamukunda ndamufana cyane na WhatsApp ugira oya ntayo ngira ariko ajya mu mwanya twagana kuri Facebook nk'ibi ngibi namugishije inama nyitangira namwandikiye kuri Facebook ndamubwira Tom Cruise
ndo umufana wawe w'urubavu ndagukunda njya nkurikirana ibiganiro byawe uri na docteur kuko abantu bize cyane nkaba Tom Close baba bafite ubwenge bwishye aba ari abahanga cyane hari ikintu rero nshaka kuzakorera Kagame arambaze se n'igiki ndamubwira nti rero numva mfite imbaraga zo kuzamwamamaza mu gihugu cyose ijambo yansubiye yambwiye ati wa wakuraje ni byiza cyane gutyo ndavuga ntuwiteka we Yeremiya gatandatu nihishurirwa handitse ni uko nyina yese amishurirwa ibyo ngo byose ntago byanditse se uzabisoma usi akubwiye ndaza kusoma kanya yarambwiye ngo kuraje mwaganiraga nka ryari hari kuri Facebook Kagame ataratangira kujya kwiyamamaza hari idea wamuhaye cyase yaguhaye ko wakora imyambaro nk'iyi ngiyi oya ntago byo twigeze tubijyamo ibi ngibi n'udushya twanye mba nipangiye mu mutima wanjye igihe no mu dushya twawe umunsi wo kurahira urageze wambaye none imyenda iri koze mu mabara y'ibendera ry'u Rwanda yego byaje guta aho does it come ukuzi ikintu byaje ikintu byaje nibyo natekereje yego kubera urukundo nkunda chairman wa FPL Inkotanyi Paul Kagame kuko Kagame ubundi si Rwanda ni Kagame Rwanda Kagame Rwanda Kagame ni Kagame Rwanda ni we waje gucungura Rwanda Kagame ni we wacu kandi Kagame burya ni nge nawe ni twese ni Rwanda urugero nti nge nawe ni Rwanda kandi Rwanda Kagame ni twese kuko nawe mbese ibintu adukorera tugomba kubisigasira kuko ni byacu byarashoboka cyane ko wagarura ya myambaro ya gatimba ni kanzu y'abagenda kuki utari wagaruye ku mfuka umva nawe nyine none wari umunsi nyirizina ubukwe bwo gutaha dore rero none nambaye drapeau national imune national son de la republique sakame yawe ni drapeau ry'igihugu hari ifoto ya Kagame aka ni Rwanda no mu mutwe urabibona byaje guta bitwoje ni saha ni FPL kuko ni meta bijya kumera naho tugende ku myambaro byagenze gute imyambaro yakoresheje gute imyambaro idea yavuye hehe yavuye mu mutwe wanje yavuye mu mutwe wanje ngira igitekerezo maze kugira igitekerezo kimeze gutyo cyo kwambara idarapo ndagenda aho bagurira imyenda amatisi rubavu ndagenda ndakatisha maze ukatisha nyine mbabwira ibyo bagomba mujye mwibendera ntabwo wakubibasha kwikoresha iki cyabiremewe ntabwo bari kubimbaza yego ntabwo bari kubimbaza urakatisha ndakatisha ndagenda kumutera ndadodesha ndipima urabona ko byavuyemo binambereye n'ukwezi n'uko byagenze ututuntu badukoze aho badodera gushaho izuba bagashyiraho iyo mitako iyi ni design yanjye design yawe nibanga ryawe iyo se wayamba uvira uvuca wambaye ugeze Kigali hari nambaye ugeze Kigali kuko naraye Kigali kugira ngo nduhuke mbone uko nzinduka yego ahubwo ngeze Kigali aho naraye kwa murumuna wanjye buca mu gitondo ntega moto ntaha hehe ngenda hariya Iremera winjemo bagusamye hejuru basamiye hejuru pe babasirikare amafoto yawe yacyaracyaye imana ibahumugisha bagira ikinyabupfura wewe ishusho byagenze gutse ku munsi nyirizina banyakire neza ntageze saa cyenda zaryare za nijoro oya roze nese ndi kukubeshya none se ntiwaryamye nese ubwo waryama ni soro ufikezo cy'uko utari bubashe kwinjira mu warutse ko ari benshi nubona nta kibazo nari mfitanye nari mfite igisubizo nari ntashubuka nishimiye nta kibazo nari mfite nani mfite igisubizo mfite igisubizo nta mugeni usinzira umugenera arara gutya ari anezerewe cyane wabimenye ubwo rero narazindutse nyi saa 9 ndagenda ntega moto yego ubwo maze gutega moto ngeraho ngomba kugera barambira ngo hari imbere harafunze umotara nkuraho negera imbere gatoya ngeze hano hari bariyeri ya gisirikare wambaye gutyo nambaye gutyo umwafanda arambwira ati wa mugeni wa FPL nta n'umwafanda ngo umuntu afite inyenyeri nyinshi ikomanda yahisa kumenya ati wa mugeni wa FPL arambwira ati genda rwose intebe yawe irateguye n'imbere ariko akugira fande w'inyenyeri muri mukuru ubwo mba ndajya ahandi ndakomeje ngeze ahandi nabwo nka saa 10 hari ahandi ku ruhande hari hahari hari hafunguye icyo gihe muri icyo gicuku ntabwo muri stade iryo joro hari hafunguye ni hahandi nahita njya ahandi ku ruhande saa 10 Scovia baraje saa 10 za mu gitondo yarahageze Scovia yarahari abaraje dukorana interview ya mbere saa 10 babanza binjiza kuko binjije abantu mpare babanje kubinjiza babandi bo muri stade bambaye utujiri tumeze ukuntu tw'icyatsi bari bukora akazi bakurikizaho ku rubaruje yego bakurikizaho twebwe rero mu gitondo saa 10 interview ya mbere irakozwe irakozwe na Scovia mu gitondo twakonye wicaye muri stade amafoto yacaracaye cyane wari umaze kumenyera ko noneho hari gushya bigakunda ntabwo byagutunguye ntabwo nabimenye
hagwa yabonye amafoto kirimo mimi ndabona ari ndi kujugumira nishimye sinamenye byabaye ahubwo babinyoherereje nyuma inyuma erega ari jya abageni batamenye ibibaye ngewe ntago nabimenye nta nubwo mbese ahubwo umuntu arambiye ngo nkubonye kuri televiziyo ni siri ndebye ndebye ndibura afatira kavida aranyoherereje habyo nabimenye nyuma amaze gutaha saki ndonje muri stade yego perezida yarahiye n'undi yarahiye ndimo urimo ndavuga sakena ntago arunaniwe wananirwa gute wishimye niko nta nubwo nashonje hari hari ibiryo hari hari amabiswi hari hari cyo kunywa amazi na ji umva kandi none niyo nzara nta nubwo nayumva wayumva gute se unezerewe ntago bishoboka watunguye niki ku munsi wo kurahira ku munsi wo kurahira ikintu cyantunguye ikintu cyantunguye nuko televiziyo Rwanda yaje kunchaka banjyana hejuru aho nicaye baraje bagatumye no FPR agomba vuge kwitoza igihugu na mbo ntago yavuze ngo umugeni wa FPR nuko iribo baraje televiziyo Rwanda yaraje iri kunshakisha bamfata akaboko baranzamura bari bakwibwiye baranjyana hejuru reba Kagame arahirira hano hasi none hejuru hejuru banjyana hano ndakajya ntitira bakanda akabuto ngo ni muri esasere mbwira umuntu rero ntinjye badore mfata akaboko nubwa mbere mbigezemo ntiyewe menya tugiye kuzimu niho marane muri esasere ariko ari esasere imenyere ku ma internet yayinda kandi ibintu bikajya ngo dururu bikazamuka noneho yo n'utuntu nyine tusobekanye wa muryango winjiriyemo tu nukongera ukawusohokera wanjyana muri kabiri muri gatatu muri kane hejuru muri televiziyo Rwanda ndazamuka ariko Kigali ni nziza genda Kagame urubakaga Kagame arubaka cyane Kagame genda urashoboye Imana ikunda u Rwanda ikunda u Rwanda watunguwe no kwateze igihugu kuganisha icya kabiri icyanunguye icyanunguye cyashimishije icyashimishije ikintu cyashimishije amagambo ashize ivuga amagambo ashize ivuga ararahiye ararahiye ku mugaragaro karabaye amagambo ashize ivuga ikindi cyashimishije mana bari abayobozi b'abaturanyi bacu barabo hanze baraba perezida nabo baranshimishije cyane na Moswati naramubonye najyaga mwumva ariko namubonye live mbona nkubone umva noneho nabari abakobwa baranshimishije b'abapolisi b'abasirikare oya hari abakobwa bagiye biterura kuri rimwe bakajya muri ya modoka ya gisirikare ubonye n'amaso yawe wajya kubona kuri televiziyo nuko nagiye mbibona noneho visa face to face nuko umunsi urangiye wawe wakurikiyeho uragenda usanga amafoto yasaka ku mbuga nkoranyambaga Rosette yo barankunze abantu umunsi urangiye nyine dutashye abantu bose bakansaba ifoto baza gusuhuza basaba ifoto bampobera ni benshi cyane ni benshi abapapa biyubashye abamama abana bakiri batoya baraza barambwira ati reka twifotoze twagukunze n'uriya mwana w'umuhungu simuzi yabaye amafaranga ntabwo njya amenya kubeshya ntabwo muzi ko turi muri stade amereza amugatizana ko gakapu amereza ibihumbi bitatu uriya musore imana imumere umugisha di yarambwiye ati waduhaye ibyishimo ati waduhaye ibyishimo Rose muri stade waranzwe no kubyina cyane narabyinnye cyane erega ngiye ikintu kindimo ni ukubyina kandi njya mbyina guhera ku musatsi kugeza ku rwara kuko niyo mbyina n'urwara rwanjye rurabyina n'umusatsi niwo ukagira njye nikomeze da ukiri muto wakunze umuziki bigaragara ko nyiri muto nakunze umuziki ariko bitewe n'aho navukaga nta bushobozi bwabonetse ikindi kintu numvaga nzaba umusirikare ntabwo birangira inzozi zanjye zitagezweho ariko mfite umwana wanjye w'imfura zaba umusirikare kubera iki inzozi zitagezweho z'umusirikare byarapfuye nyine byaranze nuko nyine byaranze sinarangiza amashuri ibindi bintu nyine byambayeho birabyica hanyuma umwana yumva azaba umusirikare kubera w'imfura n'umuhungu ni umukobwa ariko agomba kuba umusirikare bari abakobwa banyemeje agomba kuzaba harimo uwawe ku buryo mu kurahira ko myaka iri imbere azaba arimo ari uwawe cyane rwose afite 11 arajya mu wa mbere segonderi azaba umusirikare nawe akunda igisirikare cyane narangiza segonderi azahita aba umusirikare twarabivuganye nawe yarabinyemereye kandi yarambwiye ati nta kibazo mama tujye ku isobanuro kino cya kino urabona iki ni igipirizo ubwo kiriho nde kiriho Paul Kagame yego handitse his excellence Paul Kagame aha ngaha congratulation ni ibyishimo nishimiye okay hariya his mu kinyarwanda his excellence ubona nyakubaho his karuhanuka his bisagasobanuye his ni mu kinyarwanda ni nko kuvuga ngo ari his car modoka ye ngo ikintu ariko hano bikoreshwa ngo nyakubahwa
His Excellency nyakubahwa ego nuko noneho harahanda ari Rwanda nziza sobanura Kagame Rwanda Kagame ni Rwanda noneho wowe wacu ni wowe wacu ni Kagame Rwanda nziza ni wowe wacu yaravuze ngo namwe muri namwe muri namwe nimwe namwe ninge nawe ni wowe ubwo nyine nitwe nawe nimwe yavugaga kuki se washwiyamari ubundi tujye cyucuke kuki uravatara wiyamamarije ukaza cyucuke eh rubavu narabikoze wamuri wambaye agatimba nubundi oya erega agatimba nakantu kagashya kagaragara nagakoryo kumugeni kaba kabaye ntabwo site zose wagenda wambaye rubavuho rubavuho nari nambaye imyenda FPL kandi mu bantu bagaragaye nabwo kuri social media bari kucugumira kamera y'u Rwanda ifotora Kagame iriya kamera ujyubona baba ndi basimbuka Kagame ni wowe wacu ninjye na Kagame tugaragara turi babiri nzakakwereka uzabona ko hano mfitemo agastika ka Kagame na hano eh no yego ndabyibutse wari wambaye imyenda Ya FPL ufite sticker nahanga ni nabyo nashaka ni njye ugaragaramo rero na harabazigize ngo ni nk'amatatuaje na sticker ni sticker n'utuntu twanje nyine eh ntibana bimenya bihorere nibyo nibanga nkorera tubihorere akanga kase ko kari gasobanuye akanga aka gasobanuye ikikorwa ngiyemo uru ni nkururabyo uru ni ururabyo eh Nururabyo nuko umwanya wabaye mutoni ari kukamuha ariko nta kibazo kuri anniversaire nzakamushira mu kwa 10 narayifite kwa 10 abana bimeze bite se mu rugo umubyeyi w'abana bangahe n'umubyeyi w'abana batatu nagira ubuntu n'umugabo n'umugabo mubayeho gute mu mugabo ari munsi n'ubuzima buri prive ntago ndavugira kuri social media yego niba ubushaka uzansura nzagusura yego ariko yego harabwenge Loze ubukano kanya kwamaza birarangiye arahiye agiye kuyorwana mu myaka 5 none se wowe kuroze tuharakurikira hiki Ikirakurikiraho se Uratekereza iki n'icyo uteganya Integanya byiza byinshi Washimishije abanyarwanda mu kwamaza mu kurahira nyine urabona kubyanze ku social media watanze ibyishimo Harakurikira hiki Harakurikiraho iki Harakurikiraho nyine gukomera ku muhigo tugakomeza tugashyigikira Kagame ibyo twagezeho tukongeraho ibindi nibyo tujye gukurikizaho mwigeze mubasha guhura mu kwamaza cyase ntabwo byashobotse nago mugisha nawe ugize ariko ndawufite urabyiyumvamo ndabyiyumvamo ko muzahura eh orega impamvu mbyumvamo urayizi ya postinga kuri Instagram yiwe uriho eh oh my god sarugura birenze ibyo ubwo se ubwo yada ara eh tuzahura mukore mu ntoki ujya Kagame ni muzi usuko namubonye noneho yanciye imbere iri wacu Irubavu yanciye imbere naramubonye dis ni inzobe nziza naramubonye nyine naramubonye ariko sindamuzo ariko igihe kirageze ngo tubonane musuhuze eh wajye gumona kwiteza turamubona gucya visa